ndetse n'abandi baturage muri rusange mu gihugu. Ni ibintu byo kwishimirwa ndetse n'abandi baturage bari ku ruhande mu gihugu. None tuvugishije mu by'ukuri ntabwo ari inzu yabashije kuba yahabwa wenyine ndetse yonyine, ahubwo n'abana be bagiye ku ishuri, dore ko bose nta n'umwe ukiba mu rugo, bagiye muri boarding school ndetse bakaba barihigwa na leta. Ibi bintu si ibintu bishimishije, buriya si ikigaragaza ko ubuyobozi buriho kuri iki gihe ari bwiza? Ni ibintu bishimishije cyane. Ubwo uyu mubyeyi Beata yagaragaje impano ye kandi akayizamura ndetse no mu bindi biranga umunyarwanda mwiza, afite indangagaciro na kirazira, kandi natwe twishimye tunashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, dore yuko niwe chairman w'uyu muryango wa RPF Inkotanyi. Bikaba byabashije kuba byashimisha abanyarwanda bose ndetse n'umuryango wa Beata wahinze iyi ndirimbo Azabatsinda Kagame. Iyi ndirimbo ikaba yaramamaye mu Rwanda hose ndetse no mu mahanga, ndetse n'abakunda igihugu hose cy'u Rwanda barishimye cyane, kandi natwe turishimye cyane. Ni igikorwa kidashyikirwa. Urakoze cyane. Hano mu itangazo ryaje gusohoka ku kinyamakuru nabashije kuba natangaza, nyuma y'uko iyi ndirimbo ikimara kwamamara, Beata yaje guhabwa amashimwe akomeye cyane. Ayo mashimwe akomeye cyane harimo iyo nzu, kandi iyo nzu ikaba irimo ibikoresho byose bisabwa, ari byo tugiye kubabwirira hano imbona nkubone. Iyo nzu irimo ikikoni, harimo ikikoni gitunganyije neza ndetse n'intebe ndetse n'akabati. Usibye n'ibyo ngibyo kandi n'inka nayo yaje kuyihabwa. Ibingibi rero bikaba byaraje gukorerwa mu karere ka Kamonyi. Nawe bwana nyakubaha umunyamukuru, ubu nk'iyo urebye nk'iyi nzu turabona ko kwiteye sinzi uburyo twabivuga mu Kinyarwanda, irashimishije mu kuyireba ndetse iranubakitse neza. Ni irihe shusho byaguha? Ishusho byampa ubundi, uretse ko uyu mubyeyi abantu batekereza yuko yayihawe bitewe n'uko yahimbye iyi ndirimbo yabashije kwamamara cyane, kandi ikaba ari indirimbo y'abakunda igihugu muri rusange. No kuva na kera uyu mubyeyi wacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yatangiye turwanya nyakati kuva 2004, ntabwo ari we wenyine yabahaye inzu, dore ko n'abaciye bugufi bose bubakiwe bo mu cyiciro, bahoze mu cyiciro cya mbere bakahabwa amazu bakajya mu cyiciro cya kabiri. Ubu rero n'uyu mubyeyi yabashije kuzamurwa mu ntera, ariko ndahamya yuko abanyarwanda bose nta n'umwe ukiba muri nyakatsi, nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yabubakiye amazu kandi ashimishije. Yabubakiye amazu ashimishije. Usibye n'amazu, n'inka nazo zagiye zihabwa ndetse zikajya zitangwa. Ndizera ko buri muturage wese hafi ya bose bafite inka zagiye zihabwa n'uyu musaza. None tuvugishije mu by'ukuri, ubona nk'uyu musaza ibi byiza agenda akorera abaturage, ubona ibyiza agenda akorera abaturage muri wewe, ubibona ute? Ibintu agenda akorera abaturage ni long history, mbese ni amateka maremare, kuko yakuye u Rwanda mu icuraburindi kuva 1994 ubwo genocide yakorwaga mu Rwanda. Niwe wabaye indashyikirwa yo guhagarika genocide. Nta nubwo nka discourse mu bitekerezo bye ntago yari afite purpose cyangwa objectif yo kuba yaba perezida, twebwe abaturage nitwe twamuhisemo, kandi icyo twamuhisemo byose yabishyize mu bikorwa ndetse anarenzaho. Murambajije nk'abanyamakuru ngo ndabibona neza rwose, yakomeje kugenda azamura abanyarwanda bose muri rusange. Ntawe ukirara mu bya bishira. Nibuka kera nkiri mutoya niga primaire, najyaga gukora etide
nkakorera ku gikongi iki gikongi cy'ikibingo ariko ubu mu Rwanda hose hari amashanyarazi kandi abantu bose bahoze muri nyakatsi bubakiwe amazu n'uyu mubyeyi ibikorwa bye ni byinshi cyane n'indashyikirwa ntago nabivuga aka kanya ngo mbere urangize ariko amaso y'abanyarwanda bose ndetse n'abanyamahanga baribonera ati amaso y'abanyarwanda bose baribonera kandi aho igikorwa gikozwe kirivugira wenda ndizera ko kwari ibintu byaje gushimisha ari abantu batari bake ari abantu benshi cyane n'iyo ubirebye wenda nk'uyu mwaka wa 2024 2030 bizaba bimeze bite ambo twatangiye 2018 mubyeyi nyakubahwa Paul Kagame atangiza NCT One National Strategy Transformation Strategy n'icyerekezo ko muri 2020 u Rwanda rwose ruzaba ari imihanda ndetse n'amashanyarazi rwose ibyo ngibyo byagezweho n'iyo 2020 itaragerwaho none ubu twatangiye National Strategy Transformation Two kuva ngo ni NCT Two izarangira abanyarwanda bose turi ku rwego rwo hejuru mbese bwa Burayi na ya Amerika batubwiraga tunabarenze dore y'uko duharanira kwigira nk'abanyamuryango urakoze cyane rwose ngenda abona ibi bintu bishimishije ndetse na n'utabishima utabishima yaba ari wa wundi uhora ugaya ndagushimira rwose kuba nakwiyambaje kugira ngo ubashe kuba wama ikiganiro kirambuye none nk'iyi nzu yaje gutangarizwa ko yaje kubakirwa mu karere ka Kamonyi ahantu yabiherereye waba uhazi neza hano yabiherereye ni hano hafi n'akarere ka Kamonyi hafi no ku muhanda gusa njyewe nk'abanyamakuru mwari mumbajije ntago ntuye muri Kamonyi ntuye mu karere ka Rubavu n'ubu niho ndi ariko kuvuga nkoranyambaga n'ahandi hose kandi nk'umunyamuryango nanjye nari nzi ko umuntu wakoze igikorwa nka kiriya agomba guhembwa ku ruhare rwacu n'ugusa naho hafi ku muhanda mu karere ka Kamonyi mu kagari ntari kwibuka neza urakoze cyane rwose iyi ndirimbo na nubwo njyewe nari nyizi naje kuyimenya ubwo yatangiye kuririmbwa perezida yaje kwiyamamaza mu karere ka Kicukiro ndetse ahanga akaba ari muri za Gahanga nibwo uyu mugore wose naje kumva indirimbo ye nari nzi ko indirimbo ya mbere na mbere yaje gutraininga ko ari indirimbo ya Bruce Melody ndetse na Bwiza abita Ongera iyo ndirimbo sinzi nimba uyizi yaje gukubita hafi miliyoni ebyiri ariko tuza kuvuga ko ariyo izatwika rwose bafite no kuzabona igihembo ariko uyu mugore yaje ari simusiga ndetse iza ariyo ku mwanya wa mbere ndetse ari nabwo baje kumutumira ku kinyamakuru cya Igihe ndetse avuga ko ari ibintu biri kumushimisha kuba indirimbo ye ikunzwe n'abantu batari bakeya na ba Bruce Melody baje kubabaza baza kuvuga ko amaboko bayamanitse baje kubona umuntu ubarenzeho nk'iyo ubonye nk'uyu mudamu witurikiye mu cyaro akaza guhanga igihangano cye ndetse kikaza gukundwa n'abantu batari bakeya ndetse kikaza kugera nawo iza kuza izananye n'ibihembo byayo kuri wewe buriya nitwavuga ko abanyacyaro nabo baba bafite impano kwa ruko zitagaragara mu buryo bwihuse yewe reka mbabwire ni ukuri pe ngo ntabwo navuga ngo abo bahanzi mbwiye haba Bruce Melody haba n'undi muntu waba waragerageje kugira uruhare nka kiriya gikorwa cy'indashyikirwa twarimo bose barakuze ariko pe rwose uyu mudamu Beata afite inganzo ikomeye cyane kugira ngo umuntu atangire indirimbo bwa mbere ibashe kuzamuka kuriya biragaragara gusa yego ukunda igihugu cyane bitewe n'uko amagambo ye n'uburemere yashyize muri iriya ndirimbo biragaragara ko ari umuhanzi ariko igihembo yahawe n'uko akari ku mutima kiwe kasesekaye ku munwa ibitekerezo bye hamwe n'amajwi hamwe n'impano ye y'Imana yamuhaye bikaba byazamura mu ntera iriya ndirimbo ariko ni byiza cyane rwose ni umuhanga rwose ni umuhanga icyo yari yaravuze
yari inkunga no kuba yamenyekana hejuru ahubwo aduhimbire indirimbo turayishaka igaragaza yuko yabatsinze kandi azakomeza kubatsinda. Reka rero natwe twere kwiheba rigiye natwe igihe cyacu kitaragera natwe dufite kuba twahindurirwa amateka. Yego ni byiza ariko none se amateka ndumva hari buri muntu wese hano ku isi agira umusumba akagira n'uwasumba gusa ishyari ryiza ni ryiza ariko ishyari ribi amashyari agira ubwoko ariko namwe ndatekereza yuko mwateye imbere cyane nk'abantu mufite ikinyamakuru cya Mr. Joe Wendy kigeze kuri subscribers zigeze ku bihumbi hafi views hafi miliyoni n'izindi naho zimurikirana ikinyamakuru cyawe namwe muragenda muzamuka gahoro gahoro kandi nawe araje aho atera akarenge mu kanya. Murakoze cyane rwose ndagushimira rwose kuba waduhaye akanya. Ndabizi yuko kugeza akaboneka aba ari ikibazo gikomeye cyane na wakwirirwa ashidikanya cyangwa se agire icyo abivugaho. Njyewe kubw'umwanya ubashije kuba wama reka nkushimire ndetse tubashe no gushimira ababashije kuba badukurikira. Reka tube tukuretse ariko ugire icyo usangiza abakunzi bacu. Murakoze cyane namwe icyo nasangiza abakunzi ba Afri ba Mr. Joint TV bakora subscribe na share kandi bagakomeza gukora no gukurikirana ibiganiro bica kuri iki kinyamakuru cyane cya African TV kandi turabakunda cyane nta kibazo. Murakoze cyane nta kindi nanjye nabasha kubabwira usibye gukanda kuri ako kazo ndetse kugira ngo babashe kubona ibikorwa byacu buri uko bwije no